Kurikira ikiganiro ubutumwa bukiza mutegurirwa mukanagezweho n'urubuga rw'ivugabutumwa agakiza.org. Kira w'umusemburo gukira kw'abandi. Mwese mukurikiye ikiganiro ubutumwa bukiza amahoro y'Imana abane namwe. Muri kumwe na Pastor Desire muri iki kiganiro mutegurirwa n'agakiza.org. Nagira ngo dusenge hanyuma twumve ijambo ry'Imana. Data mu izina rya Yesu, tugushimiye ubuntu duhaye bwo kumva ijambo ryawe. Rihire mu mitima y'abagiye kuryumva, rizana impinduka mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusome Abefeso bice bitandatu umurongo wa 18. Aravuga ngo musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso musabira abera bose. Amen. Hano tugiye kwiga uburyo bumwe bwo gusenga. Akenshi uburyo dukoresha mu gusenga, dukoresha uburyo bwo kubwira Imana, tukabwira Imana ibibazo dufite mu mitima yacu, ariko ntabwo twigishijwe kumva Imana. Gusenga tubwira Imana ni byiza, ariko dukwiye kwiga kumva Imana, kuko iyo tubwira nayo ibasha kuvuga kandi ikatubwira ibyo idushakaho. Gusenga ni itegeko ry'Imana. Hanyuma mu bice bitatu bigize umuntu, umwuka, ubugingo n'umubiri, igice kibasha kumva Imana ni igice kimwe cyitwa umwuka. Iyo bavuze rero ko umwuka ari we yumva Imana, twakagombye kuba tugirana ubusabane n'Imana kugira ngo tubashe kuyumva nayo idusubize kubyo tuyibwira. Yesu yaravuze ngo intama zanjye zumva ijwi ryanje. Ubwo bishatse kuvuga ko intama ze zumva ijwi rye. Iyo haje undi mwungeri ntizimukurikira kuko zitamuzi, intama ze zumva ijwi rye. Ntabwo waba udafite ubusabane bwawe n'Imana hanyuma ngo ubashe kumva Imana. Igihe uzumva Imana, uzaba ugize umugisha wo kumenya ukwikuyobora, ukwigufasha, ukugendana nayo mu buzima bwa buri munsi. Intama ze zumva ijwi rye. Nagira ngo mbibutse ko umuntu agira sense eshanu, uburyo butanu bwo kumva. Cya mbere ni amatwi. Bishatse kuvuga ko iyaremye amatwi nayo irumva kandi iranavuga. Bibiliya usibye ko yavuze ngo ufite ugutwi umva icyo Umwuka abwira amatorero. Amatwi, hirya y'amatwi dufite, twari dukwiye kugira ugutwi kumva Imana. Hanyuma ntabwo ari amatwi gusa, ahubwo n'amaso yacu akwiye kuba afite uburyo ashobora kureba tukamenya imirimo y'Imana. Nibuka rimwe i Samariya hateye inzara, abantu bari bagize igihe bajya abandi barari ibihanga by'indogoba, barari amahurunguru y'inuma. Elisa aje arababwira ngo nubwo mureba inzara imeze nabi, ejo ku irembo ry'i Samariya ifu izabigurwa shekeli. Baramubwira ati nubwo ijuru ryakingura amadirisha yayo ntabwo byakunda, ariko bukeye byarashobotse. Uwabimubwiye yaramubwiye ngo uzabirebesha amaso ariko ntabwo uzabijya. Nubwo amaso yawe kwereka ko nta kigenda, ibintu bikomeye, inzara ihari, hari crise ekonomike, mu mfuka nta kirimo, ejo utazi uko bizaba bimeze, ukwiye kubaho ufite icyizere, ukaba ufite amaso areba mu ijuru, ukizera ko Imana izakugirira neza. Ukwiye kuba ufite uburyo bwo kwiyumvamo, bwo kumva Imana. Buriya abantu benshi barasenga, ariko uburyo bwo kumva Imana bwabo buri hasi, bityo bakayobogwa n'ubwenge, kandi bari bakwiye kugira uburyo bumva Imana mu buzima bwabo. Nagira ngo dukurikiye mu kiganiro ubutumwa bukiza, nagira ngo nkwibutse ko Imana yifuza ko dukwiye kugira uburyo bwo kuyumva. Nta nubwo ari ubwo buryo gusa bwo kuyumva, ahubwo muri ubu busabane tugirana n'Imana tubasha kumenya imigambi y'Imana, tukamenya ibyo dushakaho. Rimwe na rimwe mu nsengero abantu bacuranga ibi byuma biri hejuru bagasakuza cyane. Rimwe na rimwe hari abakunda umuziki, yego bisanzwe, ariko hari n'abasakurisha ibyuma kugira ngo bibagize urundi rusaku rw'ibibarimo. Ariko Imana ikwegeye kuruta uko imyenda ikwegereye cyane. No mu buryo bwo gusenga hari ukuntu abantu basakuza bakavugira hejuru cyane. Nibura ahantu udafite ubugora ntacyo bitwaye, ariko nanone Imana ibasha kukumva ikamenya n'ibitekerezo byawe. Ukwiye kwiga gutuza. Niba wateganyije gusenga iminota icumi,
wakagombye gusenga itanu indi itanu nayo ugatega amatwi Imana ukumva icyo Imana ivugana nawe mu kwiyumvamo mu ijambo ry'Imana mu ijwi ryo mu mutima mu buryo bwose Imana ishobora kuvugana nawe rero abantu benshi batojwe mu gusenga babwira Imana ariko ntibatojwe kumva Imana kandi kumva Imana nico kintu gishobora gutuma dusabana n'Imana intamaze zumva ijwi rye hari umuhanuzi umwe yahanuye kubirebana n'itorero rya nyuma yitwa William yigeze kuvuga ku buhanuzi buzasohora mu kinyejana cya 1920 avuga ngo itorero ryo mu minsi y'imperuka rizaba ari idini ritagira umwuka wera bazaba ari abakristo badafite Kristo bazaba havuga ngo hazaba hari ukubabarira kudaherekejwe no kwihana abantu bavuga ko baba babereye gusa kubwa ibintu bisa nk'ibikora ku maranga mutima gusa ariko mu mutima nta kwihana nta bitava ku mana hanyuma aravuga ngo hazaba hari agakiza katagira kuvuka ubwa kabiri abantu bazaba bakora ibintu mu buryo busa nka politike gusa ariko batayobowe n'Imana aha ndavuga abanyamatorero bayobora gusa nkuko bisanzwe nkuko ubundi buyobozi bwose bukora ariko batumva ijwi ry'Imana ngo bamenye icerekezo c'Imana ku buzima bwabo aravuga ngo hazaba hari abigisha bavuga iby'ijuru ariko batavuga ko abanyabyaha bazajya mu muriro ubu buhanuzi urebye burasa nkaho bwasohoye iminsi irasa nkaho ari mibi ku itorero ntabwo ari bihe byiza nagira nkubwire wowe dukurikiye ukwiye kwiga uburyo bwo kumva Imana biratangaje kuba utwita ukavyara utazi uwo mwana umugambi Imana imufiteho ngo uzamurere umuhuza n'umugambi w'Imana ukajya gusaba inguzanyo muri banke utazi icyo Imana igambirira niba ahugiye ari Imana igushaka ari ukatinyuka ukabana n'umuhungu cyangwa n'umukobwa ntaci Imana yabivuzeho utazi ubushake bw'Imana kuri urugo rugo rwawe imigambi yawe yose ukwiye kuyiragiza Imana kandi ukagira uburyo bwo kumva Imana umuririmbyi umwe yaravuze ngo ni umuyoboro utugezaho amakuru igihe cyose duteze amatwi ijwi ry'Imana Imana iteguye kubana natwe Bibiliya yatubwiye ngo musengeshe umwuka iteka kandi mu buryo bwose bwo gusenga iyo bavuze ngo mu buryo bwose hari uburyo ukwiye kwiga gusenga uhumirije ureba wariye cyangwa se wiyirije usenga wihana ugasenga ushima ugasenga watura ibyaha by'abandi ugasengera ibyifuzo by'ibihugu ugasengera amahanga ugasengera abantu bataramenye ijwi ry'Imana ugakoresha uburyo bwose bwo gusenga iyo wamenyereye uburyo bumwe bwo gusenga ubwo buryo bukaba butagishoboka rimwe na rimwe ugira ikibazo bigatuma utagisabana n'Imana ndagira nkubwire wowe dukurikiye ko kubana n'Imana birashoboka muri inyigisho twifuza kwiga uburyo bwo kumva Imana ni byiza kumenya kubwira Imana ariko dukwiye kugira amatwi yumva Imana ibyo bizatuma tuba bibira avuga ngo abayogwa n'umwuka nibo bana b'Imana nitwiga kumva Imana mu buzima bwacu bizatuma tutajya hirya y'ubushake bw'Imana kandi Imana izakomeza kuba inshuti yacu nagira ngo dusengane nawe Imana iguha amatwi yumva Imana kugira ngo umenye imigambi y'Imana ku buzima bwawe utabanje kujya kubaza abandi bantu babigufashamo rimwe na rimwe hari igihe twizera abahanuzi tutazi n'uko baraye uwo munsi tutazi aho bamaze iminsi ibyo baduhanuriye akaba ari byo dufata nk'amasezerano kandi natwe Imana ishobora kutuvugisha umwenda ukinzu ahera abacitsemo kabiri umuntu wese yemerewe kwigerera ahera impano y'ubuhanuzi ni nziza irakora kandi irafasha mu itorero ariko natwe ubwacu tugomba kubaho ubuzima bwumva Imana bitanyuze mu wundi muntu amatwi yabo niba afunguye ntabwo Imana izareka kuvugana nawe Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu amen Mana turagushimiye turasenze kugira ngo duhe amatwi yumva ijwi ryawe mu byahishuwe akenshi wagiye ubwira Yohana ngo ufite ugutwi yumva ico umwuka abwira amatorero uduhe amatwi yumva Imana kugira ngo tubashe kuyoborwa nayo mu izina rya Yesu amen Kurikira ikiganiro ubutumwa bukiza mutegurirwa mukanagezweho n'urubuga rw'ivugabutumwa agakiza.org kira uwo musemburo gukira kwabandi
dukora amahugurwa y'ibyiciro byose dutanga inyigisho z'isanamitima ubumwe n'ubwiyunge tugasengera ibyifuzo by'abantu ku buntu dukorera mu Gatenga haruguru y'itorero rya DPR ku bindi bisobanuro mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp kuri nimero 0788 482 2984 cyangwa mukadusura kuri page yacu ya Facebook agakiza.org.